Buriya aba yavuze mu izina ryanjye nawe, ntabwo ari wowe wabivugiye gusa. Rwose pe, turabasuhuza cyane. Ubu no munsi tugiye kuganira ku bijyanye n'abana ubona aba bana b'abakire n'ab'abakene muri mentally, uburyo baba batandukanye mu mitekerereze, kandi birashoboka cyane, nawe ujya ubibona. Cyane. Sinzi, wemera yuko umwana w'umukire buriya ashobora gutekereza kimwe cyane n'uw'umukene mu bijyanye na mentally, mu mutwe, mu bijyanye n'imitekerereze? Baba batandukanye cyane, kuko iyo urebye nk'abana b'abakire n'abana bakene mu buryo mu mitekerereze n'imibereho, muri imitekerereze, imibereho niyo ituma umwana agira uko atekereza. Njye nemera yuko umwana w'umukire ashobora gutekereza cyane kurusha uw'umukene. Oya, nta mwana w'umukire utekereza cyane, kuko gutekereza ni gake cyane, ahubwo untekereje n'umwana w'umukene, kuko umwana w'umukene we ndaza kuguha impamvu umwana w'umukene ashobora kuba Ngiye kuzumva birangora cyane. Ni gute ubwira ngo umwana w'umukene ashobora gutekereza nk'uw'umukire? Ntabwo bibaho. Umwana w'umukire hari ibintu byinshi cyane, ndaguha impamvu kandi urasanga ari zo. Oya, njye banza umpe impamvu. Ngewe impamvu ndaziguha. Yego. Nta kuntu ushobora kumbwira ngo umwana yabyutse afata mbere na mbere baramusinziriza, bamusinziriza basa n'abamushimashima. Urumva, yego wenda abana bose baroga nibyo bakaryama, ariko umwana w'umukire agiye kuryama, wibaza ahantu aryama, wibaza ibintu bamuha kugira ngo asinzire, wibaza uburyo bamubyinirira kugira ngo asinzire n'ibyo aba yariye. Noneho mu gitondo no kubyuka urebe breakfast afata ubwayo. Uzi ko hari ibiryo bitera ubwenge, ariko abana b'abakire barya, ab'abakene batajya babona. Buriya rero Ndakubwiza ukuri. Abana b'abakene buriya, kuko buriya umwana w'umukene aho ava akagera aba azi kwirwanaho. Umwana w'umukire ntabwo yakirwanaho, uretse kumufasha ukamuha byose kuva abyutse kugeza avuye ku ishuri. None se Ibintu byose abibona bimuri imbere. Ngiye kwirwanaho, ntabwo urimo kubyumva rero, kuko umwana w'umukire yiba ashobora kuvuka, urumva, akavuka ahabwa urukundo na se na nyina, bamuha buri kimwe cyose, amata abonekera igihe, umugati utarimo ikibazo ubonekera igihe, marigarine ihari, mayoneze yo ntabwo ni ibiryo biciriritse, nta muntu ukibivuga ibijyanye na mayoneze. Byo abantu banadukurikira, ntabwo mayoneze ntabwo ikiri abantu b'abasirimu, ubu ni abantu baciriritse. Urumva, abona imbuto ho nabyumva. Wambwira ngo umwana azatekereza kimwe n'uw'umukene gute? Si ubundi ubwo bucakura bwo kwirirwa yirukanka yirwanaho, azaba we akoresha mind ye y'ibi. Niyo mpamvu usanga umwana w'umukire byanze bikunze akunda gutegeka cyangwa se akaba umuntu ukomeye ku rwego rw'isi. Buriya nyine ukuntu biba bimeze, uriya mwana w'umukene ahantu abera akaga ni uko mu bukene bwe avukira mu muryango ukennye, ababyeyi be wenda arabafite bose cyangwa se nta afitemo umwe cyangwa nta n'umwe afite, ariko n'ubundi n'ubwo baba bafite ntabwo baba bamuha droit nk'izo umwana w'umukire ahabwa. Twaba kudahabwa uburenganzira bwe nk'undi mwana w'umukire, ibyo ni byo agenda akishakira igisubizo kandi agashaka uburyo burambye, ejo akirwanaho akabona ubushobozi. Iyo amaze kubona ubushobozi, wa mwana w'umukire ntiyamujya imbere. Ariko ndashaka kukubaza, ngiye kwirwanaho muhora muvuga abantu murengera, mbona musa nk'aho muri ku ruhande rw'abana b'abakene, mubarengera mugira mute? Iyo uzi ko umuntu yirwanaho yenda gupfa, wari ubizi? Bibaho cyane. Buriya umuntu yirwanaho yenda gupfa. Rero biragoye cyane ko uriya muntu ushobora kumushyira ahantu ngo abe yagira n'umuntu afasha. Uzi ukuntu abana b'abakire bagira inama? Buriya aba azi yuko nta nzara iba yaramwishe pe, ariko agira impuhwe. Ntashobora kubona umwana w'umukene aburaye ngo ashobora ngo agende arye wenyine, ariko umwana w'umukene abonye undi aburaye aragenda akabika akabirya wenyine. Wumve mbese abana b'abakene ahantu hose uba ubona bigoranye cyane, batekereza nabi, nta n'ubwenge mbona Oya, buriya umwana w'umukene, yego, inshuro nyinshi ashobora kutareba ibintu bya kimwe wenda n'umukire, kuko ndaba nk'urugero, umwana w'umukene, dufate nk'ubwana bwa Marine, ubwana bukatakata. Bukatakata hose. Uriya mwana iyo abonye umubare yo kujya mu ishuri akiga agatsinda, uriya mwana avamo umuntu ukomeye wagiye. Akamara igihugu. Ariko wa mwana w'umukire kereka umugize umusirikare, nawe utamugira umusirikare, nawe amushyira hejuru hano muri serivisi, akajya yakira abantu, ashobora gutanga serivisi nziza kurusha wa mwana w'umukire. Wa mwana w'umukire we ntazi impamvu yicayeho, ariko umukire azi neza ko utanga serivisi mbi birakugiraho ingaruka bikomeye. Ariko wambwira ko atazi impamvu aba yicaye aho ngaho gute? Umwana w'umukire uzi ko, reka nkwereke n'ukuntu baba batandukanye no mu bwonko no mu bitekerezo. Uzi ko umwana w'umukire akura intumbero ari iyo gutunga ibintu baba batunze n'abo babona bamuri hejuru. Uzi ko umwana w'umukire, ariko umwana w'umukene we intumbero ye iba ari iyo kugura igare. Urumva nyine abatera intambwe agira ngo agere ahantu afatika. Uravunika ibyo bintu, uzi ko unabigeraho ushaje niba ubishakishije nta kintu bizakumarira. Umwana w'umukire yubahwe aho ava akagera, abana b'abakire rwose njyewe umva baratubwira muri comment koko, batubwire ukuri. Umwana w'umukire muri comment mutubwire koko, umushyigikiye ashyiraho comment, umushyigikiye ashyiremo comment. Ndemera ko umwana w'umukene ashobora gutera intambwe ikomeye kurusha umwana w'umukire. Biragoye cyane, biragoye kuko gutera intambwe azayitera gute se? Azaba yatekereje rya yishwe n'inzara. Oya, uko yicwa n'inzara niko akomeza gutekereza cyane. Uzi ko ibitekerezo by'umuntu wishwe n'inzara biba bikennye. Reka ntabwo biba bikungahaye. Atekereza kujya gucukura ibijumba mayidiya. Buriya uko umva abantu badukurikiye bazatubwire kabisa, urumva uzanarebe hari ukuntu mu ishuri umwana iyo yajyaga kwiga, uzarebe nk'umwana w'umukene abashije kubona amahirwe nk'ay'umwana w'umukire akayagera. Uriya mwana w'umukene yagera kure hakomeye kurusha umukire, kuko uriya mwana yanyuze mu buzima bugoye, kandi iyo unarebye yanyuze mu ruganda muri make. Uzanarebe no mu bigo bya cyane cyane muzatubwira abantu biga muri segonderi, ndavuga nko mu mwaka wa kane kuzamura, hari igihe bakubitana n'umwana w'umukire, wowe ugasanga wenda leta yabahaye orientation kuva ku kigo kimwe ijya ku kindi, bakabaha amahirwe yo kujya kwiga ku kigo, mugahora nko mu kigo cya leta mwese. Iyo muhahuriye icyo kigo cya leta bakabaha ubuzima bumwe, usanga wa mwana w'umukene ari ufata umwanya wa mbere muri karasi, ariwe wa mbere. Ndakurahiye kuko ntabwo uriya mwana w'umukene yajyana umwanya wa mbere umwana w'umukene muri karasi. Reka mubwire, wenda birashoboka hari ukuntu bajya biga bakihinga bakaraza amaguru mu mazi, urumva akagerageza akiba imyanya yose kubera ko azi ahantu aba azi ahantu yaturutse. Excuse me, urumva kubera ko aba azi ahantu yaturutse, kuko akiga yiyahura bikarangira anasinziriye muri karasi. Buriya reka mubwire, nemera ko gusa ntimunyumve n'abantu mwumva ndimo kuvuga gutya, abana b'abakene pe hari abavamo ukabona babaye abantu bazima, njya mbabona, ariko ni bake, ni nk'umwe ku ijana, ni nk'umwe ku ijana. Abana b'abakire bakunda kuba ari abantu bakaze cyane, ni gake cyane uzabona abana b'abakire babaye ibigoryi, ni gake cyane. Kandi niyo abaye ikigoryi nabwo ujya kubona ukabona muhuye mu bugoryi bwe, ukabona muhuye ameze neza cyane, aratwaye imodoka. Ahubwo se uzanarebe atwaye imodoka rwose, abantu badukurikiye, uzarebe abana b'abakire hari ukuntu bakora amakosa akomeye. Yego, kubera ko bafite ibintu mu muryango wabo barikize bameze gutya na gutya, ariko n'ubundi iyo bihindukiye inshuro nyinshi, iyo atandukanye n'ababyeyi atangira kujya mu bintu bidasobanutse. Ntuzasanga mu bintu bidasobanutse, kuko nta mwana w'umukene wasanga mu bintu bikosana, ahubwo bo ahasoringa avuga ati ndebe ko nateye intambwe nkagera kuri uriya mukire nk'uko yabayeho. Ariko tuvugishe ukuri, umwana w'umukire azananira iwabo ajya kugura imodoka, urumva yibye amafaranga y'iwabo ajya kugura imodoka, cyangwa umusange bari muri za bari mu ntuza mu bijyanye na hari ibintu ajyamo, urumva bisaba ko adepansa amafaranga. Iyo akora ku mafaranga agenda ayatanga agira ubu nta handi bamenyera ubwenge, bamenyera ubwenge mu mafaranga. Mu gihe umukene amenya ubwenge mu bijyanye no gukora utuntu turi aho ngaho duciriritse, we amenyera ubwenge bamubwira ati ntugasesagure amafaranga wa mwana, amafaranga aravuga, akagenda abimenya gake gake. Ni ukuvuga ngo we amafaranga niyo amurera, niho amenyera ubwenge, arabanza akayatanga gusa bikarangira bamwigisha uburyo akoreshwa. Ariko umwana w'umukene byonyine kugira ngo ajye gufata inote ya 50, ndakubwiza ukuri do wallahi. Ega aba yabize icyuya, ariko nawe yayabonye arayakoresha ku buryo amugera aho amuvana. Akoresha iki? Acuruza ibintu yakunguka 500 agahita apfurika ngo adahomba burundu. Amafaranga ibiceri 500. Ni ukwanga ubwenge bw'umwana w'umukene buhora butekereza hafi, ntabwo waba ufite vision wavanga ibiteye imbere cyane. Wenda kereka bamwe na bamwe bagiye bigaragara, ariko umwana w'umukire yize neza akaba baramubyaye ari umwana muzima, ndakubwiza ukuri mu gihe kingana n'imyaka 10 n'ibitekerezo by'ubona byivugira, tujye tubyemera. Baraza kutubwira abantu muri comment, abantu muri comment baraza kutubwira rwose, urumva kuko batubwira ko baraza uko bimeze. Wenda hari n'abantu baturanye n'abana bakiri cyangwa se abana bakene, birashoboka muraza kutubwira ko ibintu bihagaze. Njye n'ubu ndacyashyigikiye ko umwana w'umukire atatera imbere kurusha umukene mu gihe bose ahawe amahirwe angana. Ndakubwiza ukuri umwana w'umukire ashobora gutera imbere kurusha umukene, kuko hari impamvu nyinshi cyane ziba zibigaragaza. Ariko byonyine no muri mentale, mu bitekerezo, umwana w'umukire arabyuka mu cyakare, umukozi akamutegurira buri kimwe cyose, amateka bajyana n'ibiki byose, urumva akagenda nta mururumba ntaki. Icyo abareba ni ukwiga, kuko iwabo iyo uvuga ku babyeyi bize nabyanze bikunze urasobanuka akenshi, sibyo? Yego, ushobora kubyemera byo, urumva, kandi nako birereka. Iyo wavutse mu muryango ukize icyo ndacyemera. Iyo uvuka mu muryango ukize kandi w'abantu bazi ubwenge, kereka gusa bya bindi by'umuntu mu birayi bizima hatajya habura mu kirayi kibi. Ariko akenshi na kenshi n'umwana iyo abaye injiji yo mu bakire uhita ubona abaye umuntu uzi ubwenge mu bakene. Neza ndabeshya? Oya, icyo cyo sinkemera. Ugomba kubyemera, kuko hari igihe umwana aza akananirana akigira ukuri kuntu kudasobanutse, ari umukire ugasanga bimwe biragenda bifata indi ntera, agenda aho kazashiduka yego ashobora no kudakananirwa n'umwana w'umukene. Bibaho cyane, umwana w'umukene ashobora kudakananira umwana w'umukire. Kubera iki? Ntabwo aba afite mentalite yo gutekereza byagutse, kubera ko bwose ntiyabumenye, ntabuzi, ntazi hasi zirimo aho hantu, bigatuma wa mwana w'umukire asa nkaho asubira inyuma mu bumenyi runaka. Umwana w'umukire ntabwo ajya apfa gusubira inyuma mu bumenyi. Ubundi umwana w'umukire icyo nemera ni kimwe, ashobora kuza akarusha ubumenyi umwana w'umukene, ariko byagera ku bwenge umwana w'umukire afite ubwenge buri hejuru cyane. Ariko ubwo bwenge ni ubwenge bw'inda, ni ubwenge bw'inda. Byose biba bikubiyemo, kuko buriya iyo abasha kugira ubwenge bw'inda n'ubundi yabugira. Ubwenge bw'inda umva haba hariho n'ubugegera cy'umwana cyane biriho, bizamo ari n'ubugegera n'ubusambo. Uzareka bwa bwana bwa Marine urebe ukuntu buteye. Bariya abana ba Marine bakubaha uriya mwana n'umuntu mukuru nawe afite ubwenge yapfa kubajyamo uko yiboneye. Bariya se batandukaniye n'ibisambo. Ariko rero buriya bariya n'ibisambo, nta mwana mukire ushobora kuba igisambo, ariko nyine akakibamo akabamo igisambo cy'igisirimu. Umwana w'umukire aba ari umusirimu, yibera kuri interineti. Ariko nyine nawe aba ari igisambo. Ni ukuvuga ngo we ikintu akora ntabwo aza ngo akuvane ibintu mu mufuka, abivana kuri konti, kuri akawunti yawe, abikora gisirimu, ariko atakuvushije amaraso. Uriya ubu ngubu urimo kumbwira gutera icyuma, nuko abona inzira yindi yasaba ubukire, bagakoresha strategy yindi ishoboka ku buryo ahita abona ibyo akoresheje ingufu zose, harimo no kumena amaraso. Abana akenshi abana b'abakene baba barihaze, nta n'ubumuntu bagira. Ubona bahora ari abantu ubona bigoranye cyane ibyabo, ubona aba ari umuntu ubona washaririye, ubona kumubwira ngo ikintu kucyumva biragora, baba ari abashizi b'isoni, baba bafite uburere wagira ngo nta gusa pe, kubera ko wenda baba babyutse bajya guhiga, badakunda kubaha wenda urukundo ruhagije, nkeka ko ariho bavana kwiheba. Bibaho cyane, birashoboka ko ariho baba bavana kwiheba. Kandi buriya bintu byose iyo umubyeyi atabiguhaye, Ukura mu buryo mu mutwe, ukura nta n'impuhwe ugira. Icyo kintu kibaho. Ababyeyi badukurikiye babimenye rwose, buriya umwana utamweretse urukundo akiri umwana, nawe yakuze nta rutanga. Tubonereho no gushimira abantu badukurikiye wakoze subscribe utayikoze. Tubonereho no kuba mugani tujye tugerageza, harimo abana baba barabuze urukundo rwa kibyeyi, rwa kibyeyi, basanga wenda umwana yakuze akennye mu buryo bw'umubiri, wowe wamureba ukabona ko atari umuntu cyangwa se nta gaciro yagira. Ariko uriya mwana aramutse aremwe icyizere, agafashwa akiteza imbere, uriya mwana yavamo umuntu nanone ukomeye. Abantu tujye twiga guha agaciro b'abana bakennye, afekisiyo tuyihe bariya abana bakennye, kuko iyo bahaye afekisiyo nawe utinda kuyibona. Barayitanga, kandi nawe iyo ukuze ni hantu uzajya kubona ukabona ahangayikishijwe nawe. Uzanarebe usanga abana b'abakene inshuro nyinshi, ugasanga aribo bajya mu mitwe imwe ihungabanya, imwe itera ibihugu, ugasanga iteye ibisasu irabahitanye. Nubwo bajya bayita iya kisilamu, njye sinjye nyemera abantu bajya bakoresha iryo jambo, bajya barireka, iryo jambo bazarihindure, kuko buriya umuntu wese ashobora kubigira intagondwa.